Perezida naje kwakira ikipe y'igihugu mbere na mbere turashaka kumenya amaraga mutima yanyu mutima y'intsinzi kongera kwisubiza umwanya wa mbere mu itsinda bakoze cyane amaranga mutima mu byukuri tuyasangiye ngira ngo n'abanyarwanda twese turishimye kuri intsinzi nkuko bivuze itsinda turacyariyoboye twazanya amanota atatu twari twagiye twifuza kuzana ari atandatu ariko umukino ni kumeze turashimira cyane abakinnyi bacu ikipe y'igihugu amavubi turashimira coach turashimira ikipe yajyanye nabo staff turashimira inzego zose twafatanije mu kwitegura cyane twizeye rero tudashidikanya ko azakomeza kwitwara neza abantu benshi kugenda wumva nanjye wenda aho ndiriwe bagenda baba gata kose iki cyahindutse nta mavubi cyangwa se wenda n'ibya bihe bigira ibintu bigakundira umuntu n'iyo mubibona muba muri imwe inyuma mu kazi kose muba mukora n'iki wabwira abantu izi nsinzi ziri kuva turi kubikisha iki intsinzi umupira urawuzi ni iminota 90 match ndetse akagira nirengaho ntabwo ari ibintu watsitaraho rimwe kabiri gatatu bisaba yuko uba wateguye ariko ikipe nationale azi ko iratoranywa itoranywa mu bakinnyi benshi uzi ko twigeze kuba dufite ikipe nationale ngira ngo ifite abakinnyi navuga n'imyaka n'icyo ariko ubu ngubu kubibona twashatse abakinnyi benshi bato murabibona ko ari abakinnyi batoya baratanga icyizere bafite ingufu mu kibuga bafite umupira mwiza kandi twagiye dushyira ingufu noneho no mu gutegura urazi ko ubu bagiye bamaze iminsi irenga icumi bari kumwe ariko noneho no kubashyira nyine mu buryo koko buryo umupira urategurwa abantu baritoza ariko uko batwara uko bafungura uko baruhuka morali bafite ibyo bagenera iyo batsinze cyangwa iyo banganije n'ibindi ibyo byose ni ibintu buriya hari umupira wo mu kibuga ariko hari na administration y'umupira ubwayo ibyo byose bigomba kujyana kugira ngo bikore umukinnyi ufite umupira ufite morale ariko noneho n'umukoca uzi ko umutoza nawe ni umutoza mushya ariko bigaragara naho aratanga icyizere rero ndumva ibyo byose bihuye hamwe ni navuga n'igihugu cyacu ko gishyigikiye umupira turashimiye nyakubahwa perezida wa repubulika nabyo bidutera morale ejo bundi kugira ngo kwa gatandatu kuri stade tuzaba duhari twese reba byose ni ubireba bimwe niyo utarabikandagiramo biguha ingufu n'abakinnyi duhamagara iyo umuhamagaye akina iburayi akina ahandi ariho aba amahoro yuzuye asa kuriya areba uko ibintu bimeze nayo yumva ari igihugu cyo agomba kuza kugikinira bikamutera imbaraga navuga rero ko umusaruro turi tugeraho n'ubwo bufatanye bw'inzego n'abantu bose dukomeza gushimira kandi tuvuga ngo dukomeze abanyarwanda abanyamakuru narimbi bagiye kandi mufite uruhare runini kugira ngo abanyarwanda bitabire umupira bawukunde bawukine baze kuwureba ndagira rero namwe mbashimire cyane kandi insinzi dukomeze tuyirinde perezida iyo urebye ugarutse ku kintu cya motivation ni ikintu ku mukinnyi kiba kibuze ikintu kinini se nko kugahimbaza abasyi amakuru dufite ni uko Fredo Misiyo yazamuwe ahagenerwaga ese kugahimbaza musyi amakuru dufite ni uko bikiri ka kandi hari icyo mwahinduyeho cyangwa se hari icyo muteganya guhindura byose byarazamutse ariko no ntabwo ntibagire mu bihari uyu munsi kuko imibare n'abakinnyi twarababwiye muzanayimenya ntabwo ari ibanga ariko imibare inahinduka ahubwo ni nabyo tunababwira uko ukinira hinduka iyo ukinnye ugatsinda abantu bakishima yikuba kabiri utanabitekerezaga ibyo rero numva ko atari byo twatinda kuko ubushobozi bujyagenda bwiyongera nta n'icyo twagumwa abakinnyi bacu uko twongera ubushobozi ari motivasiyo ari tuzagenda tubaha byinshi kurushaho kandi uko insinzi iza nabyo nibyo tubabwira uko umuntu atsinda nawe ni kugira morale nyine ukongera ndumva rero ari ibintu bizagenda bikomeza kugenda neza ariko nk'ikipe y'igihugu uko ubireba nta nubwo umuntu kuba wamuha 2000, 3000 bingahe by'amadolari ntabwo ari byo umutima wo gukinira igihugu no kugira ishyaka ntabwo wagengwa n'ibyo gusa nabyo ni ngombwa ariko ikigaragara ni uko bafite abenshi n'abakina iburayi ntekereza ko n'ahandi ushobora gusanga n'ayo mafaranga atari yo menshi bahembwa atari cyo turabashimira umutima cyane cyane ukunda igihugu kumva baza bagakina u Rwanda aho bakina hose ariko n'abakina mu gihugu nabo bose turabashimira kimwe kuko baritanga ni akazi gakomeye nta nubwo navuga ko ibyo tubaha ari ibihembo nk'uko mwarimu nabivuze ni agahimbaza musiki nyine
perezida umutoza agiye kurangiza amasezerano se hari gahunda kumwongerera bigendanye na performance afite cyangwa se muraza kuba mutangira ibiganiro ni kare ubwo igihe nikirangira ari performance abantu bazayireba ari ibiganiro nawe navuga yuko ubu ngubu nta nubwo twakwirwa tujya muri ibyo biganiro tuzabigirana nawe kandi muzabimenya komoje mukugumya kushaka bakinyi bafite aho bahuriye mu Rwanda bakina hanze yarwo batari muri champion izinsinzi hari cyo ziri kubafasha mu biganiro kugera ko inzitizi mu minsi ishize yari hari twasangaga amavubo bashaka ariko bo bakizita bakifunga izinsinzi kubona equipe iyoboye qualification za mondiali kubona ibyo bikorwa remezo wanakomoje wa mugana umuntu akabona ko ari igihugu cy'umupira kandi gikomeye izinsinzi ari contribution zo guta cyane ntabwo nabishidikanyeho nizo zitaratanga zizazitanga kubera ko abakinnyi aba bakina hano bavuye ibura nk'uko bibazaga cyangwa no muri Amerika n'ahandi urumva kubwira umuntu ngo aze asanga ikipe ihagaze neza asanga hari ibikorwa remezo bimeze neza hari n'utaza kubera ko bavuga ati kibuga nzakiniraho kizamvuna kizantera imvune n'ibindi birumvikane rero ko ibikorwa remezo navugaga dushimira uyu munsi ndetse noneho n'iyinsinzi zinsinzi zigenda zizungikanya zizatera murara abakinnyi benshi kuza n'abafana ndetse ku kibuga rero ni ibintu byanze bikunze bizongera mu mpande zose baba abafana baba abakinnyi n'abana ubu mwana wumva amavubi yatsinze ari mutoya yumva yajya gukina umupira naho akazazamuka gakina umupira insinzi rero ikurura abantu benshi kugana umupira w'amaguru iyo ari insinzi ari umupira w'amaguru niwo turo tuvuga guhera ku bakinnyi guhera ku bana bato bazawukina kugera no kubafana yemwe